Nongeye kuguhereza ikaze kuri YouTube channel. Iri ni itangazo rireba abanyarwanda bose, waba ufite irangamuntu ifite ikibazo cyangwa itagifite, ku buryo nuhura n'iki kibazo kimwe muri ibi ngibi tugiye gusobanura. Iri tangazo ryasohowe n'ikigo cya NIDA gishinzwe gutanga amarangamuntu, gufotora, kugenzura abazahabwa amarangamuntu hano mu gihugu cy'u Rwanda. Iri tangazo wakibaza ngo rikubiyemo ibiki? Ni nyuma y'uko baje kureba bagasanga mu gihugu cy'u Rwanda hari ibibazo abantu benshi bagiye bafite bitandukanye, by'umwihariko bijyanye n'amarangamuntu. Hari abatagikunda amafoto ari ku irangamuntu yabo, hari abo bafotora bagasanga amafoto basizeho ntabwo bayashimye, kuko baragufotora ntibakwereke amafoto bagufotoye. Ikindi kandi hari n'abantu benshi baba bifuza guhindura itariki z'amavuko zabo, bitewe n'uko abantu benshi bakunze guhurira ku itariki ya mbere z'ukwa mbere, ugasanga amatariki yabo y'umwaka bavutsemo ntabwo ahura neza n'ayo bo bazi. Niyo mpamvu rero NIDA yasohoye iri tangazo ririho abantu bose bafite irangamuntu mu gihugu cy'u Rwanda, ku buryo bagomba kuba bakurikirana ibi ngibi hakiri kare, ndetse bikabasha kuba byabafasha ku murenge baherereye. Wakibaza ngo ni ibiki NIDA yasohoye ko tugiye tujya gukosoza ku marangamuntu yacu? Hari ibyo basabye, gusa hari n'ibindi bisabwa, by'umwihariko bitondeye igitsina gore. Muri rino tangazo barakihanangiriza ibitemewe kuba wajya gukosoza ku irangamuntu yawe witwaje uko umaze kumera, ibyo wagezeho, ndetse n'ibyo ushaka kuba wagaragaza. Ibi ngibi akaba ari byo tugiye kurebera hamwe muri kino kiganiro. Njye tugiye kubana ndi Isa kuri Rwanda Room TV. Kubwire ngo kanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse no mu mahanga, haba muri politike, mu myidagaduro, no mu bindi byinshi bigiye bitandukanye. Yewe ga dukomeze dushimire n'amaze gukora subscribe kuri iyi YouTube channel. Iri tangazo risohowe na NIDA, ikigo gishinzwe gutanga irangamuntu, gufotora, kugenzura abazafata irangamuntu niba bujuje imyaka, gisohoye itangazo rivuga ko buri muntu wese ufite irangamuntu iriho ifoto atishimiye, by'umwihariko niba ufite irangamuntu hakaba hari ifoto udakunda, ugomba kwihutira kujya kuyihinduza. By'umwihariko ukajya kuyihinduza iyo foto niba utarayikunze, cyangwa se ubona ari ifoto utegeze ukunda mu buzima bwawe, ukaba wagenda ku murenge ugatanga irangamuntu yawe, ukitwaza icyemezo by'umwihariko cy'amavuko, cyangwa se waba warize pirimeri warakoze ikizamini cya leta, ukitwaza result slip cyangwa se amanota yawe wabonye mu kizamini cya leta. Ukagenda bakabihuza n'iyo rangamuntu, bakabiteramo garafeze ku murenge kwa SEDO, barangiza bakabijyana ku irembo rikagufasha kuba ryabijyana i Kigali. Ni amafaranga 500 gusa wishyura ku murenge kugira ngo icyo gikorwa kinyuremo. Hari rero kwihanangiriza by'umwihariko kwabayeho kubifuza kujya guhinduza imwe mu myirondoro iri ku marangamuntu yabo. Niba ushaka kuzajya guhinduza itariki wavukiyeho, ubwo biragusaba kuzajyana icyemezo cy'amavuko, igihe wavukiye, mbega nyine kigaragaza itariki, nicyo bazabayidinga cyangwa se bakagihuza n'irangamuntu yawe, bakabyohereza kuri NIDA bakabikosora. Kino gihe amarangamuntu ari kuza vuba, ntabwo bizajya bifata igihe kirenze ukwezi kumwe. Icyo bizajya bigusaba ni ukuzajya usigarana fotokopi y'irangamuntu yawe, mu gihe indi itaraza akaba ariyo uzaba uri kwifashisha mu ngendo zawe za hirya no hino hagiye hatandukanye. Ikindi nakubwira ni uko ikindi kintu ugomba kujya guhinduza ku irangamuntu yawe niba kitameze neza, ni igihe ufite izina rimwe. Ibi ngibi nabyo bari kubihindura mu gihe gitoya, gusa ukazamenya neza ko umurenge watangiyemo irangamuntu yawe ari wo izajya igarukamo. Niba wayitangiye mu murenge utanavukamo, uwo murenge izajya igaruka kamwe mu tugari tugize uwo murenge, by'umwihariko utuwegera. Niyo mpamvu ugomba kuzajya ujya kubaza mu gihe ubona nimero z'irangamuntu yawe zahindutse, ukamenya aho ubariza, ukajya ku murenge bakaguhamagarira ku tugari turi aho ngaho muri uwo murenge, bakaba bakuzanira irangamuntu yawe, cyangwa se bakubwira aho iri, ukaba wava aho uri ukajya kuyireba. Ikindi kintu rero bihanangirije abakobwa, ni nacyo tugiye gusorezaho, tugiye no gufatiraho umwanya munini kurusha undi mwanya wose twavuzeho. Icya mbere, bavuze ko nta muntu n'umwe wemerewe kujya kwifotoza yiteye make up, by'umwihariko abakobwa.
Hari ukuntu bavuga ngo kujya guhinduza ifoto ukumva ko niba warifotoje ifoto uri umwana udakwiriye kurekera umeze gutyo, ukumva ko ugomba kujya kwifotoza indi foto witeye ibimekapu, wisize ibiruje beriso, biriya bintu basiga ku munwa ntazi ari ibiki, cyangwa se ngo wisize ingohe, ibyo ngibyo ntabwo byemewe, ntabwo bazagufotora mu gihe uzagenda wisize yaba puderi yaba ibiki, kwimakiya ntabwo byemewe. Niba ugiye guhinduza ifoto ugomba kugenda uruhu rwawe ari karite kuko bisanzwe, ku buryo bizajya bigaragara ko nyine ari wowe wa nyawe, nta kindi kintu na kimwe cyaguhindutseho. Ikindi kintu bihanangirije, bavuze ko nta muntu wemerewe kujya kujya guhinduza ifoto ku irangamuntu ye ngo agende yishyizeho amaherena. Amaherena ntabwo yemewe kandi mu gihe mbere bagufotoye ntayariho. Amaherena niba uzi neza ko wifotoza ifoto y'irangamuntu ntayo wifotozanyije, ubwo ngubwo bivuze ko nunasubira kwifotoza ntayo uzaba wambaye, kandi ikindi niyo waba warifotoje ifoto ngo wambaye amaherena, kino gihe nta maherena ari kwemerwa mu kuba wajya guhinduza ifoto ufite ku irangamuntu yawe. Ibyo ngibyo nabyo ntabwo byemewe kuba wajya kwifotoza ifoto wambaye amaherena, cyangwa se kuko nabikubwiye wisize ibiruje ku munwa, wisize ibipuderi kumwe mugenda umuntu yabira icyuka ugira ngo bamuhondeye amadafari ku isura. Ibyo ngibyo ntabwo byemewe, ibyo ngibyo nibyo bintu bikubiye mu itangazo ryasohowe na NIDA, ikigo gishinzwe kugenzura gutanga irangamuntu ndetse no gukosorera abagize ibibazo bigiye bitandukanye mu marangamuntu. Reka ngushimire ko abonye bino tangazo, nkubwire ngo niba ufite kimwe mu bibazo muri ibyo ngibyo twavuze, wakihutira ku murenge rwose, umunsi wo gufotora bahita bagufasha ndetse bakayohereza irangamuntu yawe ikazaza nta kindi kibazo ifite. Reka ngushimire ko wabanye kuri YouTube channel Rwanda Room TV, twabanye ndi Isa kuko nabikubwiye. Rero uba ugomba gukora subscribe kugira tujye tubana mu yandi makuru menshi agiye atandukanye.